mu nda 32, ikibero 26, uburebure 38, umuzenguruko 13, niyo pantaro noneho tugiye gukata. Turatangira dufata uburebure bwose tugabanya 4, dufata uburebure tugabanya 2, mukurikire. Hano ni uburebure tugabanyije 4, hano uburebure tugabanyije 2, uburebure bwose twongeyeho 1.5 y'urukubiro. Ibi nitubisoza turahuza imirongo. Nitumara guhuza imirongo, turaza gushyiramo ibipimo. Ibi turi gushyiramo imirongo, nyuma yaho turashyiramo ibipimo. Uyu afite 26 mu kibero, niho turahera. Turagabanya 2, dushyiremo 13. Niturangiza gushyiramo 13, turagarukamo 2, twirinjire inyuma 2 cyangwa se dukureho 2. Niturangiza duhuze umurongo ariko uze uhagaze. Umurongo uhagaze turaca. Noneho hano turazamuka 2.5. Nitumara kuzamuka 2.5, hano turakuraho 1. Dushyiremo ibipimo byo mu nda tugabanyije 4, turasanga ari 8. Usanga ari 8. Nitumara gushyiramo 8, turaza guhuza uyu murongo ndetse n'umurongo w'ikibero. Hano turamanuka igice ariko hazi habereretse. Hano kuri lisani n'igice tumanutse. Hano turakuraho 1.5. Tumara gukuraho 1.5, turaza hano mu mavi gukuraho igice, noneho duhuze iyi mirongo. Kubera ko ari icupa cyane, niyo mpamvu iyi 1.5 tuyikuye. Uko ipantaro igenda ibicupa, niko ugenda ukuraho iyi 1.5. Noneho ubwo turashyiramo 6.5, noneho ubwo ahangaha turakuraho 1. Tumara gukuraho 1, turaza guhuza imirongo. Ndabakunda nshuti zanjye, urabona hano bigaragara ko dukuyeho 1 kuri wa murongo twari twaciye. Mukomeze mukurikire, ibintu ndabizi ko bigenda neza. Ariko umuntu utari wakora subscribe, nakore subscribe kugira ngo noneho ibintu bigende neza. Video dushyizeho igiti kugeraho mu ba mbere, nta muntu uzajya gutanga rwose. Noneho numara gukora subscribe, uhita ukora no kuri like niba iyi video wayikunze. Urabona mbere nanakuyeho 1, ariko mbonye ko ari icupa cyane itari nsaba gukuraho 1.5. Niyo mpamvu uyu murongo mwishe ahangaha. Noneho tugahita dukata. Mfite umukasi ucyaye, niyo mpamvu mpita nkata ako kanya nkata nsoza. Noneho ubwo dusoza gukata iyi ni lisani, tugahita dukuraho ibi by'imbere. Hano ibi biri gusumbana. Igipande cy'inyuma tugishyiraho tugihindurije. Ibi bintu mugomba kubimenyera, tugicuritse sorry. Ibi bintu mugomba kubimenyera ko igipande cy'inyuma tugikata twamaze kugira gute gucurika igipande cy'imbere. Noneho aha hejuru turongeraho ya 1 twakuyeho kugira ngo bize bitaberane, bize bigororotse. Noneho hano tuzamuke 2 kuri lisani. Nitumara kuzamuka 2, turaza guca umurongo ariko ubera. Ukomeze mwitegereze. Hano turashyiramo ibipimo byo mu nda tugabanyije 4, twongereho inshi 2. Ukomeze mukurikire.